Amakuru y'urupfu rwanseka nabo Valence wakoraga akazi ko guteka amandazi na chapati mu gasantere kazwi nko mu ntama mu mudugudu wabinunga mu kagari ka Muramaho mu murenge wa Kinyinya yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu abonwe n'abaturage bari batambutse bajya mu kazi ngo babona umuvu wa marasto urimo guturuka mu ishamburete y'abagamo abaturage bavuga ko ari agahinda gakabije kuri bo ngo bitewe nuko nseka nabo nta muturage n'uyu n'umwe bagiranaga ikibazo nyakwigendera hari umuntu mwiza nta kibazo yagiranaga n'abantu natwe urupfu rwiwe rwatubabaje ikirenzeho ku baturage icyo twababwira ni ukwihangana ribigakora iperereza ryayo nawe twakeka wenda makuru turi gukurura n'umwana babanaga mu nzu ariko ribiri mu rako riperereza ryayo kugira ngo yikurikirane abo bagize banabe twari dusanzwe tumubona twanyuraga ngaha tugiye mu kazi uko tubizi wenda yari umuntu mwiza ntakibazo twari tumuziho gusa njyewe ko nabibona ibi bintu byagakwiye kubera buri muntu isomo wese nk'abantu cyane cyane baranga nk'abakozi ukaranga nk'umuntu waba uzi neza cyane nta kindi narenzaho gusa ko tumuzi yari umuntu mwiza Umukuru w'uyu mudugudu ashimangira ko harimo gukekwa umukozi wa ruhamaze igihe kitarenze iminsi ine witwa Bimenyimana ngo kubera yuko kugeza kuri ubu yaburiwe irengero nitwa Nsanzimana Silver umuyobozi w'umudugudu wa Binunga mu masaha 12 n'iminota 8 nibwo nakiriye message telefone imahamagara y'umuyobozi w'isibo ambwira yuko muri iyi sibo y'indatwa hari umurambo w'umuntu witwa Nsekana ba Valence bishe akaba aryamye muri supanete yaryamye yubitse inda bamwishe bashobora kuba bamukubise ikintu ku mutwe kuko hari n'amaraso agaragara aho aryamye ku musego ubusanzwe ni umuturage wacu kavukire ni umugabo warubatse afite umugore n'abana batatu afite imyaka 32 akaba yakoraga akazi ko guteka amandazi na chapati n'ibindi bikorwa bijyanye n'ibyo kurya Hari abantu mwaba mukeka baba bari inyuma y'uyu mugambi mubisha hari umusore warumaze iminsi igeze nko kuri ne ngo babana witwa Bimenyimana niwe bararanaga ubu yabuze ubwo niwe muntu waza mubi imbere mu gukekwa igikurikiyeho nuko ribu igiye gutangira iperereza ikora akazi kayo mbere na mbere no gukomeza umuryango wabuze umuntu tubabwira ngo ni bakomere kandi bihangane tubari inyuma bindi no kubwira abaturage bagakomeza kwihangana no kuba hafi y'umuryango wabuze ababo ndetse no kujya batangira amakuru ku gihe y'ibintu byahungabanya umutekano umugore wa nyakwigendera ashimangira ko uyu Bimenyimana waje asaba akazi ko gufasha umugabo we guteka amandazi na chapati yaba ari inyuma y'urupfu rw'umugabo we ngo kubera yuko uyu mukozi yaje ari nk'agatumwa dore ko banamusabye indangamuntu ngo be bamubaruza ariko ngo agaterera agati mu ryinyo nitwa Kimana nita umutware wanjye ndumva hari nta kibazo yagiranaga n'abantu ariko uriya muhungu wahaje wagira ngo yari gatumwa ku buzima bwiwe ariko hakaba hari hashize igihe kinini yaratahaga akarara mu rugo igihe kiragera akajya amanuka akavuga ati bantangiriye mu nzira yego ndanamubwani rero aba bantu baguhiga kuva kera none koresha uko ushoboye urebe uko ubigenza arangije aravuga ati ikintu njye nafashe nk'umwanzuro ngiye kujya ndaraha hepfo ndamubwani nta kibazo rwose aho kugira ngo bakwice kandi ari wowe buzima bwanjye jya uharara nta kibazo ubwo yahararaga tukamuzanira ibiryo wakarya n'uwo muhungu nta kibazo ariko ukabona uwo muhungu n'ubundi kuri we hari ibyamuzanye ubonaga adakora neza ariko nyine nuko byagenze urumva ko nyine uwaje aje gushaka ubuzima bwe kuko ntiyaje aje gushaka akazi ntiyaje aje no gushaka ibintu kuko iyo ari n'ibintu cyangwa amafaranga cyangwa telefoni aba yabifashe akabitwara ariko akamusiga n'ubuzima bwe rero yaje ashaka nawe muhungu amubaza izina ni irihe ukabona yicishije amatwi
hamubwiye siranga muntu yawe irihe akambwiye ati reka reka nta muntu njya mpiranga muntu yanje kuko ni ya gatatu ni ya kabiri nafashe ya gatatu mbese nyine ni ibintu yagendaga zanamo by'amanyanga ari nabwo rero ngeje namubwiye nuno muhungu ndabona adafite imyitwarire myiza hari igihe azakwica cyangwa se akakugambanira umukuru w'uyu mudugudu nibyo ahera havuga ko ibi byakagombye kubera isomo buri muntu wese wakiriye umukozi cyangwa sugiza wacumbikira isomo rya mbere ni nabyo tuba tubabwira mu nteko na nimugoroba nabibwiraga abaturage yuko umuntu wese babashije gucumbikira bagomba kwihutira kumwanzuza ku muyobozi w'isibo kugeza ku rwego rw'umudugudu abaturage usanga batabiha agaciro ariko ibingibi bibasigira isomo kuko ibyo tuba tubabwira nk'ubuyobozi biba bifite ishingiro urumva umuntu yakoze amabara ntasanzwe azwi ntiyiyanzuje ubwo bihagiye gukurikiraho kumushakisha ariko iyo amakuru ye aza kubazwi barayatanze ku buyobozi biba byoroshye no kumushakisha ubwo twakubukaga muri uyu mudugudu urwego rw'ubugenzacyaha ribu bwari bwatangiye iperereza mu gihe hari hagikomeje gushakishwa na Bimenyimana wabanaga na nyakwigendera bikekwa ko ari we wasize amwishe agakuramo ake karenge BTN TV Muntama ho mu mudugudu wa Binunga mu murenge wa Kinya mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence papi cyabaye uyu mugabo turabonana nacyo zapa nshimye kubi umunyamakuru arimo aragafata muri kariya kuko umuyobozi w'isibo uyu ni umuyobozi wa si mwebwe mushobora kugura umunyamakuru akagenda avuga ko ibintu bimeze neza kandi abaturage barimo barababara gusa bisobanuro wowe namuzi ni marinette wowe ntumwungirije se ntumwungirije uyu ni Hakizimana Jean Paul utuye mu murenge wa Mageragere akagari ka Nkuba umudugudu wa Musave avuga ko nyuma yo kwakwa ruswa ngo na komite ishinzwe gukata amasite muri uyu mudugudu ngo akaza kuyabima ngo baje kumurandurira imyaka ngo imiyenzi ye barayitema ibiti byari biri mu murima we byose bararandura ndetse banafata itaka baragenda ngo barunda imbere y'umuryango kugeza ubu ngubu akaba nahana afite ho gusohokera jewe nararenganyijwe birenze ukwemera karengana nawe nako nuko banyatse ruswa nkanga kuyibaha bakaza kunsenyera bakafata nibintu bakafunga n'umuryango wiwanje ku buryo n'umwana dushobora gusohoka nayatswe n'abayobozi ba site harimo Uwimana Boniface sinzi n'undi muntu akoresha sinzi uwari we sinzi n'amazina ye kuko bayaza ruswa barabakatiye tugende ubanze urebe naho umuhanda bawucishije bawucishije mw'inyuma hasi mu mukoki kubera babahaye bazi kuko babahaye za ruswa urumva noneho ngenda nyibimye bari nibwo bavaze ngo urabona kuko bagerageje kuvuga ngo inzu yanjye ngo bagiye kwibana ngo miliyoni 3 urumva hano hepfo munsi y'iyi nzu hari inzu ye ntabwo bigeze bayikoraho munsi yayo hari inzu ye hari bari ntabwo bigeze bayikoraho munsi yayo hari ha atuye ntabwo bigeze bakoraho ahujya sevre ntabwo nzahujya urabona uyu ni umuhanda ibihandi biri se simbizi banza ari muri rompo hari wendi yabagera rompo nta n'umwana ugenda nta ki nta urabona hari umukitsi wagira uwanjye se urabona n'abana ntibagenda uyu muturage akomeza yifuza ko yarenganurwa imitungo ye yangijwe ngo akaba yayishyurwa jewe ntabwo nshaka ko kurenganuka kwa gusa nta kindi Uwimana Boniface umuyobozi wungirije usinzwe gukata amasite muri aka gace we yatangarije BTN TV ko ibyiyiruswa ngo bashinjwa ngo we atabyemera ngo gusa nubwo bafashe itaka bakarishyira imbere y'uyu muturage ngo nabo ubwabo nubwo aribo babikoze ngo batazi uburyo kiritaka rizava aha hantu numva nta muntu wawe yaragize uruhare mu kwangiza ibintu bye ko twanakoranye n'inama na madamu we kenshi ariko ubwo nyuma yabwo abantu barateguye noneho urabona uyu muhanda bawunyujije ni umuhanda wa gatura uyu yaraza arabikora ariko ubwo nanjye sinzi gahunda kubera ko ibitaka bigomba ko n'ubundi ibi bitaka barabikuyeho rwiyemezamirimo ategeka Imana Silas ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mageragere we yatangarije BTN TV ku murongo wa telefone ko iby'iki kibazo koko niba byaragenze gutya ngo ari amakosa yakozwe n'iyi komite ngo gusa agomba kuzindukira muri aka gace ibibazo birimo ngo akaba yabikemura kuko n'ubundi muri site yo harimo ibikorwa bangije bari gukora fizika kurandi yari ibikorwa urumva ntiwagonga nk'inzu y'umuntu ntiwagonga nk'igipangu cy'umuntu ngo ubure kumwishyura yo bigaragaye ko ibintu byari mu bintu byo byangiza
nubundi bagomba kubibara bakamwishyura kuko nubundi amafaranga yishyurwa nabagize n'abafite ubutaka bose muri iyo site kandi harimo ibindi bikorwa bizishyurwa birimo ubwo ejo ndashaka kugerayo mu gitondo nareba uko bimeze tugatumiza komite ya site bakareba basanga hari ibyo bigomba kwishyurwa bakabwira umuvara uko none bafite umuvari wababariye ibitungo izangizwa kugira ngo izishyurwe nayo bakamubara bakazamwishyura nta kibazo. Uyu muturage kandi avuga ko ngo kuba inzu ye yaramufashe amafaranga agera muri miliyoni icumi ngo gusa ngo bajya kumubarira bakamuha miliyoni eshatu ngo ibi ngibi bigomeza kugenda bigaragaza akarengane ari gukomeza kugenda ngo ahura nako. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Mukasha Kiriana ni umuturage utuye mu karere ka Nyanza mu murenge wa Busasamana. Uyu muturage avuga ko ngakomeje gushengurwa n'agahinda ngo ni nyuma yahabyari umwana maze uyu mwana akavuka afite ubumuga. Uyu Mukasha akavuga ko ngamaze imyaka igera kuri 7 apfundafunda imitwe ashakisha uburyo yavuze uyu mwana ariko kugeza ngo na n'ubu ngubu bikaba byaranze. Ngo rero kubera ubufasha nta bufa nta bushobozi rabona ukomeza nyine ukomeza inzego nta kitana bita nuko mbese meze gutya sibye gihe ko nivurizaga nagiye Butare Butare mvayo Nyanza niho nari yivuriza baravuganye n'undi muganga bari bari kumwe ngo ni fagitire uje kureba gusa niho yaneje no kuvuza ngoya ngo umwana avuzwa n'amafaranga menshi cyane ubwo rero ngo tuzakwandikira ngo tukwandikire n'ibipapuro biri hano rwa ise afite ye baba we amaso ye bungo baritsamaguru aritsamaguru gatukura amaso gahinduka agahinduka nk'ibishirira gahinduka nk'ibishirira bese mfite ibibazo bindebereye cyane mutoya kuko uyu mwana yakuze rwose atabasha guhaguruka aticara atavuga atareba nkuko nawe nabibonye cyane kuko ntago ushobora kumusiga mu rugo ugira ahantu ujya mbese nta kintu ushobora kuba wakora rwose kumuvuza n'ubu ahura na transfer bamwohereje Gatagara bumvise uko byagenze banze kumuvuga kubera ikibazo cy'ubushobozi bavuga ngo murenge wari wamutumiye wagende bahake fagitire nibwo bavuze ati hakugira ngo tuguhe fagitire tuzi ko murenge wambura ubwo tugiye kuguha fagitire ngo yo kugushyira mu y'akagare ngo bazamushyire mu kagare kandi uriya mwana nk'uko ubibona ntiyicara n'akagare rwose ntabwo akajyamo ngo yabo uyu mukecuru ndetse n'abaturanyi be bavuga ko ngaho yagiye anyura agerageza kuvuza uyu mwana ngo bamuhaga icyizere cy'uko ngaramutse abonye ubushobozi ngo bakajya kuvuza uyu mwana Indera ngo havomwe amazi ari mu mutwe maze agakira ngo ariko ibi byarananiranye kuko ngo uyu musaba ubushobozi bw'amafaranga ngarenga 180,000 by'amafaranga y'u Rwanda kandi ngo kubwe we ntiyabasha kuyibonera. Umwana yakira kubera yuko urumva baramubwiye ngo aramutse abonye ubushobozi ya amazi ari muni mu mutwe ya ngo yakira urumva rero urumva aramutse abonye ubushobozi umwana yakira wenda nko ku isoko kugura icyo kurya ntabwo abona uko agenda abo wamusigira ntiyari guhinga ubusanga afite imbogamizi ati umwana abayeho gute umwana abayeho gute uyu mukecuru Mukasha Kiriana arasaba inzego z'ubuyobozi ndetse n'abagira neza ngo kugira umutima utabara maze bagatabara umwana we kuko ngo afite icyizere ngo aramutse abonye ubushobozi yakira. Abagira neza ni ukuri bangiriye neza bamfasha bakamfasha yavuzwa nkamujyana nk'ahantu nk'aho ngaho bandangira ubuyobozi bw'akarere bwabona amafaranga ariko rero kuba yabona se gute ko umurenge ngo urambura yavuze rero uko abigenza barabimubwiye ngo umurenge urambura ubwo rero 0788 2369
avugana n'umunyamakuru BTN TV ku murongo wa telefone umunyamabanga nshinga bikorwa mu Murenge wa Busasamana Ndayisaba Egide yatwemere ko ngikibazo cy'uyu mukecuru bakizi ndetse ngo bagerageje kumwereza ku bitaro ariko ntiyafashwa ariko yizeza BTN TV ko ngo kuri bagiye kongera kujya mu kibazo cy'uyu mukecuru maze ngagahabwa ubufasha Nakoze umukecuru ari abantu baza hano mu Murenge afite ibibazo by'uburwayi butandukanye kandi uburwayi ukenera kuvurwa mu buryo bwihariye umukecuru ubwo nari mu batoheje ku bitaro bya Gatagara agomba gufashwa kugira ngo umwana bavuge muri twasabaga yuko bagera ku bitaro bakasaba fagitire proforma zerekana ibiciro bikeneye kugira ngo tumenye uburyo bazishyira ibitaro tunakorana by'amasezerano ariko ibyo bimba bitabashije gukorwa ubwo twamufasha noneho tuka ikibazo tukakigeramo by'umwihariko tukagwara n'ibitaro tukareba ibyo twamufasha ku by'umwana yavurwa Umurebye ku maso uyu mwana witwa Mugisha Gadi wakibwira ko afite nk'imyaka itatu nyamara amaze imyaka irindwi atarabasha kwicara gukambakamba cyangwa guhaguruka ibiteranye n'umubyara gutakambira abagira neza kumugoboka bagatabara ubuzima bw'uyu mwana hakiri kare iyi BTN TV nge ndi Mahoro Samsoni aha ndi mu murenge wa Busasamana ndi mu karere ka Nyanza mu ntara y'amajyepfo